Kubera ko twe tujya mu igaraje duhindura amatara buri munsi, kubera ko ashya buri kanya. Ko polisi gucanira amatara ya moto yawe, izayacana imaze kuba contravention. Wabyumvise? Ko polisi gucanira amatara ya moto yawe, izayacana imaze kuba contravention. Wabyumvise? Mwese mugomba gucana amatara ku manywa na nijoro. Moto na velomoteri buri gihe zigomba kuba zicanye amatara. Iyo kiri na kure ushobora kutakibona, ariko noneho amategeko ateganya ko kigomba gucana kugira ngo nyine kigaragare uko kingana n'ingano yacyo n'aho kiri no kure gishobora kuba kiri ku kindi kinyabiziga bibisikana. Ni ngombwa cyane rero, abajya gushyira amategeko baba barabyize, ariko uretse n'aha mu Rwanda, no ku rwego rw'isi niko bimeze. Moto zigomba gucana amatara ku manywa na nijoro. Ampoule irashya, ampoule irashya, kuko urumva ntiyabonye, ntabwo igeze irekipera igihe cyo kugira ngo nayo iruhuke. Urumva guhera mu gitondo yaka, nijoro yaka, irashya. Wenda kugura indi umuntu yayigura, ahubwo mu gihe babonye ritaka bikwihutira kudukubita contravention. Ntateguza, ntuba imbere ngo urenge amatara arashya ukarya contravention, kubera ko ihora yaka, ntishobora kurenza icyumweru, ishobora kuba yaba yahiye icyo cyumweru. Kubera ko twe tujya mu igaraje duhindura amatara buri munsi, kubera ko ashya buri kanya. Hari ukuntu bajyaga baduca 10,000 byo kudacana itara twibagiwe nka saa 1, ariko ninzara nturuka mu gitondo itara riri kwaka, nkagera nijoro nimugoroba, ntabwo nzibagirwa, kuko n'ubundi rizaba ku manywa ryiriwe ryaka, iryo cumi ntaryo bazanca. Niba itara ritaka, ushobora kuburifinga umumotari uti atsa itara, ntacyo biba bitwaye, natwe ntabwo ari agasuzuguro. Ariko nk'ubu ushobora kuzima ntabizi, nkava hano ku Murindi nkagera Nyabugogo, mpuye n'abantu nka batatu, inzego z'umutekano zibishinzwe, bakaba banyandikira, nkacaho bakanotinga mu ikayi, i Remera bakanotinga, nkagera Nyabugogo igihe nta meki zishobora ko itara rikiri kwaka kubera ko ampoule yahiye, ariko atari indiscipline. Ampoule icana ku manywa n'icana nijoro, ntabwo ampoule igira ikibazo kuko yacanye igihe kirekire. Kandi ubundi ampoule igize ikibazo urayisimbuza. Abamotari rero babyumve. Gucana amatara kuri moto: Iteka rya Perezida nimero 85-01 ryo kuwa 2 z'ukwa 9 2002. Amatara magufi n'amatara maremare. Amatara magufi y'amapikipiki na velomoteri bigenda mu nzira nyabagendwa agomba gukoreshwa igihe cyose. Twebwe se ubundi gucana itara bidufasha iki? Hari ubwo riba ari ku gahanga kacu.